Si ubwo uri koga umubiri? Yego, ari mata. Kanze ndebe sha. Muna kano kajisho kambeshye. Ubwo uri koga umubiri cyangwa uri koga amaguru? Ese wagira ngo noge iki? Umubiri. None se ni amagufwa? Ariko ubundi ubwo uruzuye. Ntuzuye nakumenekera. Genda wakajije ujya muri karasi. Baba baneje ubundi. Jesu! Will you keep quiet? Seni shari matera babaneje wa kintu. Mumaze gucomekana. Jesu! Tugiye class. Twatugende nyine. Njyana ni dubusa. Turi kumenya mu isaha. Aha wararezwe. None se ugiye class koko? Niyo myenda. Hariyo nyoko yanguriye. Challenge ku wa mbere. Wowe? Shayimani ibyo tuba twarabihaze mani. Wa mbere twarabihaze. Kuko se ubundi wowe undi muhano ubundi sha. Wenda cyakutarimutse none. Nimuka. Akuriste ko nta kubonye. Ndadukunda kizo ko naryo nabonye. Reka njye narimutse ibyo ni ibintu nzi. Navuye no mu rugo. Abarimu kwiko nimutse. Sha, bavuye ko batagiye kwishyura minerval yo mu wa kabiri. Njye narimutse. Wowe. Nizere ko mwese mwimutse. Se mwana kurya mwari. Oya 80 yanjye yicaje. Ntabwo ukimutse rata, ntabwo ukimutse. Reka mbwira ati matera z'amasomo. Uraje ugaragare wabaye usohotse. Uri kwivugisha wawe. Ukubwiye ngo mama wagiye kwishyura minerval yo mu wa kabiri. Yewe. Yiganye ngo na murumuna wa mama, none murumuna wa mama. Shut your mouth! Jewe ndabizi neza. Mwiganye ngo mujyanye. Ariko muzasibirana utatu se yanjye. Umwe wowe wagize 15 cyangwa 20. Kwandi ko duhite noneho ibirya. Jesu! Animata. Karame. Bite ko wakererewe kujya gusoma abanyeshuri abagomba kwimuka n'abasibira bimeze gute? Lista ariko nayo yapfuye nabanje kuyikosora. Okay, ngiye kureba hano muri DZM ugomba kwimuka no gusibira. Genda ubasome vuba igihe kiri kuducika. Ndaje. Sawa. Ngenda bizi narimutse. Cyawo warasibiye. Narimutse. Warasibiye ari kare. Nese wigeze ukora ibizami byose? Narabikoze. Usibye biology. Biology se ni Ni somo. Si ibijyanye n'ubuhinzi. Ngo biology ni ibijyanye n'ubuhinzi. Biology ni ibijyanye n'ubuhinzi. Morning class. Nizere ko mwese mwimutse kuko muri A harimo abahanga benshi. Tuba twarimutse gusoma iki? Ariko hari undi kubona bitatu zo muri C niwe wasibiye. Si wowe. Ariko mana yanjye tizo muri B umugizi wo muri C ariko mwabaye uti. Inde buriya nibo bavuga amagambo menshi. N'ubwanwa Nzi ko nasibiye. Ese ubwo bwanwa buri ku matwi si ubwo Mwabaye. Prestation wimutse ufite amanota 90. Amashyi. Na Senikwizera yimutse afite 89. Amashyi twongeye kubura. Fabu ishimwe yimutse afite 70. Eme nawe afite 75. Arumvishe abana bagomba kuturusha rero n'umwana wakurusha n'umwana rwose nubwo yasibiye Ntabwo wagira akabofosho ngo uzasibe. Njye ni ibintu mbaza. Simbyumvisha uburyo igicucu cyatuma ikigo gisibira, kandi twe twarasezeranye ko ikigo kizatsindisha abanyeshuri bose. Animateur, nizere ko abanyeshuri bose wabasomye byarangiye. Hanyuma ko ndi kubona hariya muri DSM hari kuburamo umunyeshuri wasibiye, aherereye hehe? Hano hari bita Tizo wasibiye muri C. Munyereke. Bigirimana Tizo arimo hano. Bigirimana. Stand up, stand up. Come, come. Master ngafite n'ubwanwa ngo murabungana. Maze yacanye n'amajyane n'uwamu. Yaranakaraze. Yimutse afite amanota mabi. Yimutse afite 20. Abandi basimbuka bakajya ku Ku bya birasitse nzabihasanga.